senda show agomba kugenda yamazaba gogwe agomba kugenda intare batinya agomba kugenda Karegeya agomba kugenda umugabo Gerard agomba kugenda yanjye nakunda agomba kugenda yamushyize agomba kugenda n'agatsiko ke agomba kujyana Abahina, Dinyamuhura bahunga, Dishango rikaraga babisha,
itagamburuzwa n'ababisha inyamuco batinya rubuzi intara kwidegembya irwogezwa n'ingabo ku rugamba dutonganye ntirutaha ndomaye nadakura umutima intara zagize indahiro indongozi y'urugamba iyo ruvutse ngenda imbere nkaba rugaragara hananiye ingimbi ruririmbwa hananiye indi mitwe itabaro ngewe ndihoramo ngenyamira ubwizire gishyika narasarewe ubikwa mu bitare biraturagurika ndisiwe muri izi ngabo z'intaganzwa uwarobanura ingenzi yambanza ngishongore baririmba umva amakombe y'ibyuma nkamera kurasanga umunsi natamisi umuheto wanjye iyo ntare zirusha intambwe arizo ntozo zayo bazihinga agomba kugenda uriya mwicanyi twabuze soni nta yindi mana agomba kugenda yindi mana agomba kugenda uriya mwicanyi twabuze soni nta yindi mana agomba kugenda yindi mana agomba kugenda uriya mwicanyi twabuze soni nta yindi mana agomba kugenda yindi mana agomba kugenda agomba kugenda uriya mwicanyi rwabuze isoni. Arakoze cyane Sankara Calixte muri iyo ndirimbo nziza cyane nk'izindi nyinshi yagiye ahanga akatugira ubuntu bwo kuziduha ngo tuzicuranga. Nshuti muteze amatwi murumva radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC. Uno munsi turi kuwa mbere tariki ya 15 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2017 tukaba dufite saa 4 z'ijoro n'iminota 10 isaha z'uburayi bwo hagati, tukagira saa 10 za kumanywa n'iminota 10 isaha za Washington DC nyine aho ino radiyo ivugira, tukagira ndetse ni London saa 3 z'ijoro n'iminota 10 aho turi kumwe n'umuvandimwe Musonera waje kudufasha muri kino kiganiro, akaba ari umutumirwe mukuru. Muvandimwe Jonathan Musonera, uno munsi tugiye kuganira ku bintu uzi neza cyane, ku bintu wabayemo ku gisirikare FPRDMI by'umwihariko, aho Kagame aherutse kuvubura amapeti kuri bingira n'abandi ba genocideri baruharwa. Ibyo bintu tukaba twibaza icyo bihatse, ariko nkawe uzi cyane kiriya gisirikare birumvikana ukaba watumiye kugira ngo usobanurire iki ibyo bihatse, ubisobanurire abakunzi ba radiyo ishakwe n'abanyarwanda. Nagira ngo rero ngufungure mikoro niba unyumva uyifate dutangire ikiganiro. Waba uriho unyumva Jonathan? Ndakumva neza muvandimwe Joseph, uranyumva nawe? Ndakumva neza Jonathan, ndakumva neza cyane. Reka mbanze ngusuhuze kandi ngushimira uburyo udutegurira ibi biganiro, ngushimire ubwitange bukomeye n'umurava wagiye ukorana muri ibi bihe by'urugamba rutoroshye, kandi nkwifurize n'umwaka mushya muhire wowe n'umuryango wawe. Nanjye ndakwifurije Jonathan. Reka nsuhuze rero abakunzi ba radiyo ishakwe, nsuhuze abavandimwe n'inshuti bari hirya no hino ku isi baduteze amatwi, ndetse n'abanyamahanga badukurikira bose mbifurize umwaka mushya muhire, kandi mbifurize amahoro n'imigisha y'Imana. Murakoze Joseph. Ndagushimiye cyane Jonathan. nk'uko natangiye mbivuga Kagame nyine umukuru wo hejuru wa DMI aherutse gufata abaofisiye b'abapolisi benshi batagira ingano barenze 1000, abahamagarade, afata n'abaofisiye bandi bo mu gisirikare ikindi gisanzwe abahamagarade. Ntabwo turi mu bitindo cyane iby'abapolisi, nabo ni agaco kabicanyi urabizi. Abaofisiye bo mu gipolisi barimo bariya barurayi n'abandi benshi cyane, nabo ni agaco kabicanyi.
gusa rero icyo tugiye kuganira cyane cyane ni iby'igisirikare abo hejuru cyane cyane kuko ni benshi bahawe ayo magarade mu by'ukuri bayatanze nk'inzoga bishye batanirengereye ibibazo bakomeye cyane by'ingengo y'imari. Aha tukaba twibaza nyine mu gihe igihugu gikennye cyane ukuntu bafata abaofisiye harimo na mu by'ukuri n'abadakeneye amagarade cyane ugasa n'ubaha ruswa, mbese ibintu bisa na ruswa haba mu gipolisi haba ndetse no mu gisirikare. Ariko rero icyo tugamije cyane cyane ni ukureba ukuntu iki gisirikare kizuyemo abajenosideri akomeje guhata amagarade abantu b'abajenosideri nka Ibingira. Aha twakwifashisha hari za article nyinshi zabyanditse, ariko nk'ingiyi y'ikinyamakuru Igihe cya leta y'agatsiko cyo ku itariki ya 12 Mutarama, ni ukuvuga ko hashize iminsi 3 gusa, yasohoye igihe cyasohoye inyandiko cyahaye ino nyito aba ofisiye barimo Fred Ibingira na Jacques Musemakweli bazamuwe mu ntera, bagakubitaho nyine ayo mafoto yabo bakerekana Ibingira afite inyenyeri enye ku ntugu, Musemakweli afite 3. Niba mbizi ubwo ni furu nyine Ibingira uwo w'eshatu akaba ari Lieutenant General nawe arakomeye cyane. Nuko article yatangira igira iti Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yazamuye mu ntera abasirikare bakuru barimo Fred Ibingira wakuwe ku ipeti rya Lieutenant General, akagirwa General na Jacques Musemakweli wakuwe ku ipeti rya General Major akagirwa Lieutenant General. Ni itangazo ngo ryashyizweho umukono n'umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda Lieutenant Colonel Munyengango Innocent, rigaragaza ko ngo izi mpinduka zakozwe mu buryo bukurikira. Akavuga Fred Ibingira nyine ko yakuwe ku ipeti rya Lieutenant General akagirwa General nyine wuzuye ifuru waziriya nyenyeri enye, naho Jacques Musemakweli ngo akaba yakuwe ku ipeti rya General Major akagirwa Lieutenant General. Hagakurikiraho no kuba ko abasirikare 12 ngo bakuwe ku ipeti rya Brigadier General bakagirwa ba General Major. Abo 12 reka nabo mbavuge niba utabafite hafi aho ngaho, harimo Charles Karamba, Eric Murokore, Emile Vusha, Emmanuel Bayingana, Joseph Nzabamwita, Andrew Kagame, Charles Rudakubana, Aloise Muganga, Ferdinand Safari, Albert Murasira, Jean-Jacques Laurent Mupenzi na Innocent Kabandana. 6 ngo bakuwe ku ipeti rya Colonel bagirwa ba Brigadier General. Urumva ni ibyaguye, ntabwo umuntu wose abavuga. Muri abo bagizwe ba Brigadier General bavuye ku Colonel harimo abuzi bamwe ba Jean Bosco Ngirosanga, ba Jean Bosco Rutikanga, ba Vincent Nyakarundi, ba Francis Mutiganda, ba Fred Muziraguharara, ba Wirirwa Gasana uri urinda Kagame nyine bya hafi, n'abandi ngo bavanye ku Lieutenant, abandi ngo ba 14 ngo bavanye ku ipeti rya Lieutenant Colonel bakagirwa ba Colonel. 68 ngo bari ba Major bagizwe ba Lieutenant Colonel. Urumva nyine ko uko natangiye mbivuga ko ayo mapete nyine bavuye ari ukuvura, bayatanze mu by'ukuri nk'inzoga yatemye, niko umuntu yabivuga muri kino gihe abanyarwanda bakennye babuze byose. Kandi rero n'igisirikare kikaba ari kinini kirenze cyane ubushobozi bw'igihugu. Tutibagiye ko iki gisirikare nk'uko twagiye tubiganira hambere ahangaha mu biganiro bitagira ingano, uribuka hambere ahangaha sibwo bwa mbere tuganiye ku gisirikare Jonathan, twagiye tureba ukuntu iki gisirikare mu by'ukuri Kagame yakigize agaco kabicaye. Aha nagira navuga nk'amagambo yagiye akoreshwa n'abantu bakizi neza, nk'uwari Lieutenant kabiri Lieutenant Ruyenzi mu mwaka wa 2004 inyandiko yasohoye yaragize ati General Major Paul Kagame igisirikare cyose yagihinduye bamaneko, afite abasirikare yitoranirije akoresheje imibare ye
ku buryo bakora akazi ko gusohoza imigambi ye nawe akabarinda icyabahungabanya. Ati bose yabahinduye abicanyi ku buryo nta n'uwatinyuka kumuvaho, kuko aho bajya hose batabwa muri yombi, aho bajya hose batabwa muri yombi. Aturusha abandi kwica benshi kandi akanazimiza imirambo, uwo bidatinze aba yabaye generali cyangwa koroneli. uwo ni Suriyetena Ruyenzi wabyanditse ku itariki ya 5 z'ukwa 7/2004. akaba ari umuntu warindaga bya hafi cyane imyaka irenga 10 Kagame. Birazwi cyane, ndetse mu bintu yagiye amwandikaho bagiye banatinya kugira icyo bavuga ku bandi benshi. Bagiye bavuga ngo ahangaha ngo uyu nguyu ngo nta hantu ahuriye nabyo, ariko Ruyenzi baramutinya cyane, bazi neza ko yavugaga ibintu byihagarariyeho. Aha rero twanatanga n'izindi ngero z'ababonye icyo gisirikare. Aha navuga nka Colonel Balthazar Ndengiyinka, yabibwiye Ijwi rya Rwanda tariki ya 22 z'ukwa 9 2012. aha sinabashije gushyiraho ijwi rye, ariko nasoma mu magambo makeya. Colonel Balthazar rero muri uwo mwaka wa 2012, hashize imyaka 5, yagize ati, ndetse n'umusirikare mu Bugesera ambwira ati bariya abantu n'abicanyi. Ati hari uwaje rwose aranyongorera ndumwe, ati rwose Colonel ntukazigere wemera ko bariya basirikare ari abere, n'abicanyi bose, bariya bafandi bose. Arambwira ati bariya abantu bose hari abantu 2 twarahirira yuko baticanye. Ati 2 gusa. Ati muri APR. Colonel Ndengiyinka agakomeza agira ati, avuga amazina yabo. Ati ntabwo nshaka, akakomeza avuga ati ntabwo nshaka kuyavuga ubu ngubu, mbivuze gutya abo babiri bagira ingorane. Ubu rero yari amagambo ya Colonel Balthazar Ndengiyinka, Ijwi rya Rubanda, ku itariki ya 22 z'ukwa 9 2012, hashize imyaka 5. Mwumva ko bose, yaba Ruyenzi wabanye na Kagame bagatandukana mu ntangiriro z'umwaka wa 2004, yaba na Colonel Ndengiyinka nawe waje muri ibyo bihe, akaba yarabibayemo, yaravuye muri Exfar. Bose umva ko bahuriza ku kintu kimwe, ati bariya abantu n'abicanyi. Waganiriye kuri FPR-DMI, kuri DMI by'umwihariko uko iteye, ndetse uyu Balthazar Ndengiyinka ni Colonel BM, nuko ni brevet d'état major za structure za gisirikare, nyine abazize mu mutwe urazihumeka. Turaza kumwifashisha ahangaha, ndatekereza ko wenda ho mfite amajwi ye. Ijambo ryo ni ryawe Jonathan, nako ndiho ndagutekerereza ibyuzi, ndiho ndasubiramo ibyaba bose bavuga uzi neza kandi wagiye uvuga mu biganiro binyuranye. Ijambo ni ryawe rero, niki gihatse, niki kuriya kuvubura amapeti kuri bingira n'abandi ba genocideri, ibyo bintu byaba bihatse iki? Ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Joseph. Ntabwo yewe ntinda cyane kuri iri vubura ry'amapeti, kuko ntabwo ari ibintu bishyashya kuri FPR-DMI. ntabwo mu by'ukuri iki ari cyo dukwiye gushyiraho ibitekerezo byacu cyangwa gutindaho, ahubwo dukwiye kureba uburyo icyo gisirikare cyubatswe, uburyo cyagiye gikora, ayo mapeti ahabwa abande, ese iki ni igisirikare bwoko ki, ukurikije mu by'ukuri amateka y'igisirikare, cyangwa se uko ubundi gisirikare porofesiyoneri kiba kimeze. Igisirikare rero cyangwa se itanga ry'amapeti mu by'ukuri ni ibintu bisanzwe kuri Kagame, kuko igisirikare ntabwo kigeze kiva mu ishyamba. Ni igisirikare cy'inyeshyamba, ni igisirikare cyubakiye ku macakubiri ashingiye ku moko, ni igisirikare cyubakiye ku nzangano, ni igisirikare
cyubakiye ku gatsiko gato cyane kagizwe n'umutwe w'abatutsi bavuye uganda. Ibi ndabivuga kandi mbisubiremo kuko n'ubushize narabivuze, numva harimo n'abavuga ngo nikomye abantu bavuye uganda, ariko ntabwo ari ukubikoma, ahubwo ni ukuvuga ibiri byo, kuko ari ku butegetsi bwa Kagame cyangwa se igisirikare cye cyubatse. Ntabwo rero kuva 1990 FPR inkotanyi iteye u Rwanda, iki gisirikare kigeze kiva mu ntambara. Cyafashe igihugu cy'u Rwanda 1994, gikomeza intambara zo muri Kongo no mu bindi bihugu, gikomeza guteza umutekano mukeya mu bihugu duturanye. N'uyu munsi wa none ntabwo izo ntambara zirahagarara. Kagame rero atanga amapeti kubera iki? Kuko buri gihe ayatanga afite impamvu. Mbere y'uko gusa njya ku by'ayo mapeti n'impamvu zimwe na zimwe turi burebe wenda Kagame zituma atanga ayo mapeti, reka noneho tubanze dusubire n'inyuma gatoya mu mateka y'u Rwanda mu bijyanye n'igisirikare n'izindi nzego z'umutekano, uburyo zagiye zubakwa. Zagiye zubakwa buri gihe zishingiye ku dutsiko tw'abantu, kuko nta gihe inzego z'igisirikare zigeze ziba mu by'ukuri inzego zikorera abanyarwanda cyangwa abanyarwanda bose bibonamo. Zagiye ziba inzego zikorera ubutegetsi, udutsiko tw'ubutegetsi buriho, zikarangira zikoze ibyaha by'intambara bijyanye n'ibyaha bya jenoside n'ibindi byaha byibasira inyokomuntu. Igisirikare rero mu mateka yacu n'inzego z'umutekano zishinzwe kurinda abaturage, ntabwo ariko byagiye bigenda, ahubwo wagiye usanga zihungabanya umutekano w'abaturage cyangwa se zijya mu bwicanyi bwibasira ubwoko cyangwa uturere. Reka rero twigarukire ku gisirikare cya Kagame na DMA, kuko cyo kirenze uko umuntu atekereza. Harimo n'abibwira ko wenda ari igisirikare cy'igihugu. Ntabwo ari igisirikare cy'igihugu, ni igisirikare cya Kagame gifite ako gatsiko gatoya k'abatutsi bavuye Uganda, nibo bagiye bakora ibi byaha birimo na jenoside. Uko bagiye basimburanwa mu myanya kuva 1990 kugeza uyu munsi wa none, urasanga ari agatsiko kizungurukaho. Ugasanga hari abo kagiye kajugunya, ugasanga hari abo kagiye kica, bagiye babona ko ako gatsiko badashobora gukomezanya nako gutyo, kagahitamo kubica. Ibyo byose bikaba bishingiye kuri ibyo tumaze kumva mu by'ukuri. Uyu Suryatona Aloys Ruyenzi yavuze muri 2004, kuko ni amagambo akomeye agaragaza neza isura ya FPR DMI mu by'ukuri iyo ari yo, n'icyo gisirikare icyo ari cyo, n'ako gatsiko k'abasirikare bakuru bagiye baroha abasirikare muri ibyo byaha by'ubwicanyi. Reka tugasubiremo, kuko niko kari butange neza isura mu by'ukuri. Nanjye nagiye ngarukaho igihe kinini, ndetse na bamwe muri bagenzi banjye b'abasirikare, aho yagize ati General Major Paul Kagame igisirikare cyose yagihinduye ba maneko. Afite abasirikare yatoranije akoresheje imibare ye, ku buryo bakora akazi
ko gusohoza imigambi ye nawe akabarinda icyabahungabanya. Bose yabahinduye abicanyi ku buryo nta n'uwatinyuka kumuvanaho, kuko aho bajya hose batabwa muri yombi, nta n'uwatinyuka kumuvaho. Urusha abandi kwica benshi kandi akanazimiza imirambo, uwo bidatinze aba yabaye generali cyangwa koroneri. Aha iyi niyo sura mu by'ukuri y'igisirikare cya FPR-DMI. Aha niko cyari cyubatse kuva 1990 kugeza uyu munsi wa none. Reka tugaruke noneho ku itangwa ry'amapeti. Itangwa ry'amapeti, buri gihe Kagame hari atanga amapeti, hari ibintu ategura by'intambara cyangwa se byo guhungabanya umutekano mu bihugu duturanye, cyangwa se abona ko mu gisirikare morale ari nkeya, batangiye kwijujuta, cyangwa abona ko basa nk'aho bashobora kumuvaho, agatanga amapeti yo kubajijisha no kubahuma amaso no kubongerera morale kugira ngo ibyo ategura gukora abashe kubikora. Ni nayo mpamvu usanga abagiye guhabwa aya mapeti benshi biba bibatunguye batari babyiteguye. Ni nacyo kikwereka ko ari igisirikare kitari igisirikare porofesiyoneri, ari igisirikare cy'umuntu ku giti cye akoresha ibyo ashatse mu gihe ashatse. Iyo ugiye kureba muri structure z'igisirikare ukareba uburyo nyuma y'iraswa rya Fred Rwigema, generali wari uyoboye ingabo za APR ku itariki ya 2 z'ukwa 10/19, ukareba bamukurikiye aribo Bayingana, ba Munyenyezi n'abandi basirikare bakuru bagiye bitwa muri icyo gihe, ukareba uburyo Kagame yayoboye igisirikare n'uburyo yatoranije abagomba kuyobora igisirikare cye, nk'uko hariya uyu muvandimwe Ruyenzi yabisobanuye. Mu by'ukuri yahisemo abahanga mu kwica, ndetse bashoboye gutinyisha abari muri gisirikare cya APR ku buryo buteye ubwoba bagenzi babo bagiye bicwamo, cyangwa se n'uburyo abaturage bari hagati y'imirwano uburyo bagiye bicwa, ugasanga abasirikare benshi bahitamo guceceka kubera gutinya kwicwa. Iki gisirikare rero imyubakire yacyo yari yubatse mu nzego zikomeye za DMI, kuko nk'uko nabisobanuye mu bihe bishize nerekana uburyo igisirikare kuva muri section, platoon, company kuzamura muri za battalion, uburyo DMI yari yubatse ifite amashami atandukanye arimo za political commissioners zari zihereye muri section, ugasanga muri section imwe y'abasirikare batarenga 10 irimwe abamaneko batari munsi ya 3 cyangwa 4. Wakuba na platoon ifite section 3 ugasanga harimo abamaneko bagera nko kuri 12 cyangwa se bagera ku 9. Ahari abasirikare bake. Wazamuka muri company ifite platoon 3 ugafata abo basirikare 12 ugakuba inshuro 3, ukareba abari muri company y'abasirikare batagera ku 100. Abo bose ni abamaneko ba DMI, kuko raporo zose zakorerwaga DMI.
wareba uburyo abasirikare bagiye bicwa n'uburyo bapangwaga n'uburyo babonaga amapeti muri ubwo bwicanyi bukomeye, ari naho twagiye tuzimiza abasirikare benshi cyane bari abakuru. Mwagiye mukurikira uburyo bagiye bicwa sana sana. Abibukwa cyane nyuma harimo nka Kapiteni Muvunanyambo, yari umwe mu basirikare bakuwe muri gereza ya Ruhengeri, azana n'abandi basirikare. N'uyu munsi wa none bamwe barapfuye abandi barazimiye, ntawamenya uko byarangiye. Harimo Intare Batinya Kayitare, harimo Mico, harimo n'abandi bapfuye igihugu kimaze gufatwa, harimo ba Ndugute, harimo ba Koloneli Ngoga, harimo Bagire, harimo abasirikare benshi bagiye bicwa mu buryo budasobanutse, haba mbere ya 1994 igisirikare kirimo mu ntambara, cyangwa se na nyuma igihugu kimaze gufatwa, uburyo abasirikare bagiye bicwa n'uburyo abandi bagiye bahabwa amapeti, cyane cyane mu buryo bw'uko bagiye bashyira mu bikorwa iyi migambi ya Kagame yo kwica bagenzi babo no kwica abaturage. Ndagira ngo mbibutse iyo structure n'uyu munsi wa none niyo ikizonga abanyarwanda, uretse Kayumba wahunze, kuko niyo wari umukuru wa DMI, yungirijwe na Steven Barinda, yungirijwe na Jacques Nziza, yungirijwe na Rwahama, hakaza kwiyongeraho ba Dani Munyuza, hakaza kwiyongeraho bitwa ba Kiboko n'abandi benshi bagiye baza mu buryo butunguranye bazamuka mu mapeti kubera kwica. Iki gisirikare rero, iryo pangwa ry'amapeti n'uburyo byakorwaga n'ako gatsiko ka DMI gafatanije na Kagame, kuko babaga bazi abahanga mu kwica, kuko aribo babakoreshaga. Ubu rero kuba Kagame yatanze amapeti ntabwo ari ibintu bitunguranye, ni ibisanzwe, kuko iki gisirikare, aba basirikare cyangwa se aka gatsiko gato k'aba basirikare abenshi bavuye Uganda, ni agatsiko k'abajenosideri kubakiye ku gatsiko gashingiye cyane ku bwoko bw'abatutsi, cyane haba mu nzego z'igisirikare cyangwa se mu nzego z'umutekano cyangwa se muri polisi. N'abicanyi ba ruharwa, kuba yazamuye ibingira, cyangwa se kuba harimo n'abavuga ngo ntazi gusoma no kwandika, ariko azi kwica cyane, kuko icyo gusoma no kwandika si ikibazo kuri Kagame cyangwa ku zindi nzego, kuko harimo n'abandi bicanyi bafite amadiploma ahanitse, ariko bagiye bahembwa amapeti kuruta gushyirwa mu nzego z'ubutabera. Ariko rero ntabwo izo nzego z'ubutabera bazishyikirizwa, cyane ko shebuja wabo ari we nkoramaraso ya mbere, adashyikirijwe ubutabera. Izi nzego rero zagiye zishyirwaho, ntabwo zanagiye zica abanyarwanda gusa, ahubwo zagiye zica n'abaturage bo mu karere, n'ingabo z'abasirikare bo mu karere, cyane cyane nko muri Congo, i Burundi, Uganda ndetse na Tanzania. Ibi byose ni ibibazo duterwa n'imikorere y'iki gisirikare, kandi abashyira mu bikorwa ubwo bwicanyi n'ibi bibazo byose nabo bagenda bazamurwa mu ntera, ari nacyo kigaragara ko hari ibindi bitegurwa mu minsi iri imbere. Muzabona
byerekeranye n'intambara cyangwa se ibindi bikorwa bibi muzabona Kagame arimo yikanga muri ino minsi. Iyo mu by'ukuri ugiye ukareba uburyo muri 2005 yatanze amapeti ku basirikare benshi cyane n'abapolisi, none nyuma y'imyaka 2 gusa atanze andi mapeti atari reba nk'abantu bazamutse mu nzego mu rwego rwa general furu ni ibingira nk'uko abidusomeye. Abazamutse ku rwego rwa general major ni 12, abazamutse ku rwego rwa brigadier general ni 6, abazamutse ku rwego rwa colonel ni 14, abariyetona colonel 68, abamajoro 79, abakapiteni 11, bariyetona basaga 457. Ukibaza ubu igihugu gitanga amapeti gutya kiyatanga gishingiye kuki? Nicyo kikwereka ko ni igisirikare cya Kagame, ntabwo ari igisirikare cy'igihugu, kuko amapeti ahabwa igisirikare kiri professional afite ukuntu atangwa n'ibiyaranga. N'abapolisi barenze 1000 Jonathan, kuko aha turi mu gisirikare ko hari n'abapolisi barenze 1000. Yes, erega Yosefu, igisirikare igipolisi ntabwo nagishyizeho, nibanze ku gisirikare cyane n'ibyo koko, ariko mu by'ukuri burya n'ayo mazina bitwa, ariko bose umutwe wabo urangirira muri DMI, bakora ibikorwa byose bisa, agahitamwo abakoresha muri ibi bikorwa by'ubwicanyi bya jenoside, byo gutsemba amoko, gutsemba amadini, gutsemba abaturanyi. Nta kindi iki gisirikare mu by'ukuri agikoresha kuva 1990 kugeza uyu munsi wa none, ntabwo kirava mu ntambara, gihora mu ntambara. Reka wenda ndekeraho, wenda uraza kunsubiza ijambo, gusa icyo nagira ngo nsorezeho ubu ngubu ni ukwerekana ko nta gitangaje mu itanga ry'amapeti, kuko aba ni udutsiko tw'abajenosideri, aha amapeti igihe ashatse, yaba ashatse akayabambura, yashaka akabafunga abandi akabica, ugize amahirwe aratoka. Murakoze Joseph. Ndagushimiye cyane Jonathan, ndagushimiye cyane rwose. Nakomeje gutega amatwi uvuga ubwicanyi, ubujenosideri bwabo bose, uhereye kuri Kizigenza Kagame ukamanuka ku bandi nyine baba DMI, abahozeho n'abandi bisa nkaho wenda imodoka yabo yaguye munsi y'umuhanda, barimo Bakayumba, barimo babarinda n'abandi nk'abo ngabo, ariko nibo bake mu by'ukuri. Abo ngabo bahuye n'isanganya ni bakeya ugereranyije n'ubwinshi bw'abajenosideri Kagame akomeje nyine kwifashisha. Nkwibutse gato Joseph, iyo nsanganya mu by'ukuri bashobora kuba atari uguhura nayo, ahubwo ari uko bashatse gupima imbaraga na Kagame, bashaka kumukura ku butegetsi, akabarusha kubimenya mbere. Amahirwe cyane Kayumba yagize nuko yabashije kumuhunga, ubundi aba yaramwishe. Naho ubundi abantu nk'abo ngabo, yego ubwo butegetsi barwaniraga, iyo DMI nibo bombi bayubatse, umwe akabona ko ari wifitemo imbaraga zikomeye, undi akibagirwa ko ashyiraho izindi nzego ziri paralele zishobora kumenya icyo urimo utekereza. Ari nabwo buryo yabashije kumenya nyine ko Kayumba yashaka kumukura ku butegetsi, ashaka kumwica, undi agira amahirwe aramucika, kandi yaranamukurikiranye n'ibintu bigaragara nk'uko twagiye tubibona, gushaka kumwicira no hanze. Ugize neza cyane ahubwo kugarura iyo sije, kuko rwose ibyo bintu byasohotse ku itariki ya 12 kuwa gatanu. Hari ikiganiro cyanyuze kuri radiyo Itahuka, iriya twashinze hashize imyaka nk'itanu,
ariko twaretse kubera ko nyine yabaye radiyo ivuga ibindi bintu bidafite aho bihuye n'umurongo twari twayishyiriyeho. Iyo radiyo rero ejo bundi kuwa gatanu ku masaha ya Washington, kuko bwari hari mu masaha 8 mu by'ukuri, bisobanura yuko hari habaye kuwa gatandatu mu masaha ya hano iwacu i Burayi. Abantu babiri uzi neza cyane, Jean Paul Turayishimye na wari escorte wa Kayumba, na Major Rutayomba Theogene nawe wari escorte wa Kayumba, bakoze ikiganiro bakora commentaire, nabo bagerageza gusesengura ibya rino zamuka nyine rya mu mapete ku bwinshi cyane rwose, ku buryo nyine buhambaye. Mu byo bavuze harimo ibintu byiza byumvikana. Gusa rero Jonathan, igitangaje mu ntenge zose bavuga kino gisirikare, nta na hamwe nigeze numva Major Rutayomba Theogene wahoze ari escorte wa Kayumba, cyangwa se Jean Paul Turayishimye nawe wahoze ari escorte wa Kayumba, nta na hamwe nigeze numva banenga ubwicanyi bwa kino gisirikare, habe na hamwe Jonathan. Ibyo bintu byarantangaje cyane. Watangajwe n'ubusa Joseph? barakabye. No, watangajwe n'ubusa. Yego gaho komeza. Wenda reka nkunganire. Yego. Aba basore bombi bari escort ya Kayumba bakuriye muri DMI. Ubwicanyi bwinshi bamwe muri bo babifitemo uruhare. Ntabwo rero, kandi mu by'ukuri iyo ukurikiye ukareba neza, ntabwo bafitanye ikibazo na systeme cyangwa na kiriya gisirikare. Bafitanye ikibazo na Kagame. We bumva ko Kagame aramutse apfuye cyangwa avuyeho basubira bakikomerezanya n'igisirikare, ko kiriya gisirikare kari agatsiko k'abasirikare bakuru bakiyoboye. Simvuga igisirikare cyose kuko ndavuga agatsiko gato k'abasirikare bavuye Uganda, harimo na bamwe bavuye Burundi bagiye bazamurwa, ariko gatsiko mu by'ukuri kayoboye jenoside yagiye ikorwa mu gihugu no muri Kongo. Aba rero mu by'ukuri ntabwo uzigera wumva bafitanye ikibazo na systeme, ntabwo uzigera na rimwe wumva bavuga DMI, kandi kiriya gisirikare cyubakiye muri DMI. Nk'uko nagiye mbisobanura, muzabaze n'abandi basirikare bashobora kuba banenga kiriya gisirikare bakavugisha ukuri ko atari ku cyo gisirikare cyari cyubatse, atari ko n'uyu munsi wa none cyubatse. Ndetse iyo urebye imitwe iri mu gihugu y'abasirikare, abapolisi, za daso n'indi mitwe myinshi igenda ikagera mu giturage, ku buryo no muri za serire, secteur, commune, uturere cyangwa intara ubu byaranahindutse, aho hose niko byubatse. Iyo mitwe iragenda ikagera mu cyaro ku buryo n'umuturage bamenya ko yariye cyangwa yaraye ubusa. Iyo systeme ni systeme ya DMI, niko yubatse. Impamvu rero utari wumva ari uwo Rutayombye cyangwa Jean Paul bavuga DMI, ntibashobora gutinyuka kuyivuga kuko yubatswe na Kayumba, kandi niwe wari shebuja wabo, niwe wafatanije na Kagame na Kabarebe n'abo banziza kubaka iriya systeme ya kiriya gisirikare, ku buryo uwishe benshi agororerwa amapeti, utabashije gukora ubwo bwicanyi baramwica cyangwa agahunga igihugu, cyangwa se yagiye Imana bakamufunga. Akantu gatoya reka nkwereke. Okay Joseph, wahoze uvuga uti bo nta kibazo bafitanye na systeme rwose. Kuri bo Kagame avuyeho bagashyiraho Kayumba, nyine byose byatungana. Si bwo bwa mbere ibyo tubivuze, reka tunabisubiremo kuko baragenda bakomeza kubyerekana. Reka nguhe nk'urundi rugero Jonathan. Muri iryo sesengura ryabo, inenge yonyine bakuye kuri Fred Bingira,
kuri Fred Bingira inenge yonyine bamubonyeho ngo nuko atazi kwandika izina rye, ntazi kwandika. Indi nenge babonye kuri Murokore Eric, uwo ni Rutayomba rwose bivuga, aravuga ati Murokore Eric ntazi kwandika n'izina rye Eric. Nizo ngizi nenge rwose bababonaho zonyine. Uwo ni Rutayomba na Theogene nawe w'umujenosideri, kuko ahangaha abo bose mbonye ayo magarade nuko aho bavuga ko Mubaraka na Kagame Alex ari abantu beza bagira discipline. Yego ndaza ko wagera ko ari abantu beza cyane. Narumiwe nyine akunda akazi, aho ndanashyiraho n'ijwi rya n'ibintu nkundira, ndashyiraho n'ijwi rya Rutayomba aho ngaho aho nari ngeze. Rero abo bose muri abo bose bariho amagarade, urumva ko wahise uvuga uti abicanyi abajenosideri. Ariko nta jambo ubwicanyi na gato ushobora kumva mu kanwa ka Escote Jean Paul Turayishimye cyangwa ka Escote Major Theogene Rutayomba na gato. Ahubwo nyine nk'uko wabivuze hari aho wagira akavuga ngo abangaba ngo ni nabeza, kandi ari abicanyi baruha rwo ndaza kubigeraho. Ariko mbere yo kugira ngo mbigereho, naragiyeho ndeba muri abo bose bagiye bazamuka Jonathan, ndumva nawe ugombe kuba ubifite izo statistics, ugombe kuba nawe uzifite. Yego, mu gitabo cya Ruzibiza burya cya gitabo ndagikunda cyane, kuko burya yego n'abandi baranditse ubuyenzi bakoze akazi katagira ingano. Twizere ko ahubwo n'ibindi basezeranije kuzavuga bazabivuga. Ariko rero iyo ugeze muri Ruzibiza rwose nka bose bariho amagarade uhita ureba nyine record zabo, nyine ukareba ibigwi byabo muri statistique mu mapaje y'igitabo. Uri kwisonga hejuru ya bose avuga inshuro 142 ni Kagame mwenyewe, ni Kizigenza. 142 avugwa mu bwicanyi aho ngaho hose muri icyo gitabo cya Ruzibiza. Ukurikiraho ni Jonathan ni DMI Kayumba Nyamwasa. Ni Kayumba Nyamwasa akagira inshuro akavugwa mu bwicanyi no mu kwiba, harimo kwiba na Kigali, kwica no kwibaza Kigali n'ubwicanyi no gutsembatsemba hirya no hino hose mu Rwanda hose akavugwa inshuro 29 Kayumba Nyamwasa. Uwa gatatu rero hambere hangana jyaga ngira ngo ni Kabarebe gusa, ni Kabarebe ni uko nakunda kugera byose ni umutwe wa Diyoma hejuru, ariko mu by'ukuri ni Fred Bingira. Fred Bingira yegereye Kayumba afite inshuro 28, ni ukuvuga ko Kayumba murusha inshuro imwe gusa. Kabarebe afite bamuvuga inshuro 24. Eric Murokore nawe ari mu bantu rwose bafite average, bafite moyenne ikomeye, nabavuga inshuro 11. Abitwa bakabandanye muri bato ya 59. Ni kabuhariwe ni ishyano nagiye mbireba ndeba no muri zo za page nyine amahano bagiye bakora hose bayogoza igihugu. Hari witwa Kabandani n'abana bato. Yego ngaho ngafata ijambo no komeza ntacyo komeza kuri nuko disesengura wari uriho ni byiza turabigarukaho. Narebye Eric Murokore inshuro 11 nyinshi nawe. Kabandani nusango utegeka za special forces ni maneko kuva kera mu by'ukuri yagiye yicaho ahantu hose ni muri DMI. Kabandani nusa inshuro 8. Witwa Muganga Mubaraka umwe wari uvuze mu kanya nyine yashimye ko ubwitonzi n'ubwiza inshuro 8 kimwe na Kabandani nusa. Turaza kubigeraho turebe ubwo bwitonzi bwe ashima Rutayomba Theogene nawe uvuga inshuro 2 nko ku ipaji ya 276 y'igitabo cya Ruzibiza nyine aho berekana ahantu yatsembye ibyumba twigeze kubivuga hambere ngaho wenda twari n'uduce dutoya nyine na Ruzibiza yagiye icyo mu byo yagiye amenya atanga izo ngero, ariko birenze ibyo utekereza, birenze ibyo ntekereza. Hari no ku ipaji ya 321 aho we n'izindi nkoramutima za Kayumba zirimo ba Roza Kabuye, zirimo ba Frank Rusagara n'abandi, we aho Rutayomba Theogene bibye banica muri Kigali nyine Kigali yafashwe nibo bari kwisonga mu kwiba no kwica i Kigali.
Kayumba birumvikana bari hejuru na Kagame birumvikana no kwica ibyumba nibo bari ku isonga. Narebye witwa Charles Karamba uzi ko ari no mu by'indege kimwe n'abo kimwe n'aba Kabarebe n'aba Kayumba n'aba Kagame. Karamba nawe yarimo cyane, nawe ni ncumuna avuga muri icyo gitabo. Ibyo byose rero wicanyi abo ba genocideri kuko bakoze amahano muri icyo gitabo rwose agiye avugwa neza cyane. Aha natanga nk'urugero rwa Kabandana Innocent, aho umusanga ahantu hose hari iriya batayo bingira harya ngo ni 527 harya no ni 157 urakoze cyane. Batayo 157 kuva za Byumba, Mutara, Kigali ngari, Butare, ni nabo bishe baba senyeri. Yego Gitarama bakica abasenyeri abo bose kimwe n'abitwabishiriza n'abandi hose urahabasanga. Abo hose urahabasanga. Noneho rero byagera Kibeho bakahurira bose hakabamo ibingira birumvikana warahazwe cyane, ariko ukahasanga na Kayumba Nyamwasa n'aba escort be, ukahasanga na Kagame n'aba escort be, ukahasanga uriya babaye bigije ku mpande uriya Karenzi Karake nawe n'aba escort be bariho nyine kuko abapfu bari bababanye benshi, kandi harimo abantu bagenda bicira mu nzira ngo babashije gutoroka Kibeho babica nyine. Ari nako bapakira amakamyo bajyana imirambo mu Kagera, bapakira amakamyo banakoresha rwose bose. Kagame yazanye abayisikoti be, Kayumba yazanye abayisikoti be, bicira abantu barya muri ingoma y'Butare, barishe bakica barya muri za Arboretum, bakicira ku Kabutare, bagatunda imirambo bayitabura bayijyana muri Nyungwe. Abo ngabo bose ibyo byose ubwo bwicanyi ntabwo abo bicanyi nyine ntabwo rwose uwo babwiraga ko barekuye bakabarekura bakabohereza kuva za Gikongoro bakabareka bakagera za Butare bakagenda babicira mu mayira. Yego urumva rero mu yandi magambo aba bantu baramutse Kagame avuyeho igisirikare cyaba ari igisirikare cy'abicanyi cyakwikomereza. Reka nze shake ntuza gatoya aho Rutayomba nyine avuga ubwiza bwa Alex Kagame, ndetse n'umwicanyi kabuhariwe uriya muganga Mubaraka, ariko akavuga ngo ni abantu beza cyane. Reka rwose mushyireho Rutayomba wumve. Igiye gukatika. Okay, ndareba uko ngusubizaho. Mubaraka na Kagame Alex ni abantu beza bagira discipline cyane, bayitonda batakora amakosa. Mu by'ukuri nta makosa bakora bari abagabo. Wumvise Jonathan cyangwa ari nyayo yakomeje gukatika? Reka ngushake nyine mu gihe tucyumva ubwo bwiza bw'umwicanyi kabuhariwe. Umwicanyi kabuhariwe witwa muganga Mubaraka, ariko ngo ni umuntu mwiza cyane ufite discipline mwiza cyane. Jonathan wagarutse? Jonathan wagarutse? Nari nagufunguriye mikoro, reka wenda mbeshyizeho akandi kantu ka Rutayomba gatoya, aho atanga anecdote z'ukuntu atanga, cyangwa se reka mbeshyizeho wenda reka nshyireho Rutayomba aho atanga anecdote nyine y'ukuntu
ngo no guhakwa bikora cyane muri ibyo ngibyo byose, ngo atari igisirikare kiri professional, ngo cyane cyane ariko abantu iyo bahatswe neza ngo n'amagarade aboneka, ariko cyane cyane ariko n'ubwicanyi we arajya mu byo guhakwa gusa. Ibyo ubwicanyi twisi ikibazo ngo nagaciyeho gatoya. Hari umuntu umwe muri bariya wabaye promoted wa general major kera muri za 1995, yajyaga ambwira ati kugira ngo umuntu azamuke mu ntera rero ushaka kugira inama, yari inshuti cyane, ati tugomba kujya tujya mu mazu y'abayobozi tukajya tubyina tukabaririmbira. Ntabwo yasuririmba iki, ati jewe ati uzaba bireba, kandi nagiye kubona murabo ko nta grande yamucikaga. Ejo bundi General Kayumba atangiye kugira ibibazo, araza yari kunshaka, yansanze no muri batayo yanjye, ati ibintu byakomeye rero, ati kugira ngo bigende neza, ati ndagira ngo nkugire inama kucyo tugomba gukora ni iki, ati twihindura ibigoryi, ati tujye kwa Gitwaza turirimbe turyame hasi, ati tunyura ahantu hose tugere dutuka General Kayumba ko ari umuntu mubi cyane ari imbwa, ati General barazideho bukera. Ntabwo rero shaho twihindura ibigoryi tugahita duhinduka byo burundu, bizagera gute? Ati tuzatubikina. Ahubwo nti rese ubwo twihindura ibigoryi abana bacu bakatureberaho nabo bakaba ibigoryi ko twabagarura gute? Ahubwo nti rero zabe ikigoryi jewe zapfurwa mpfuye. None nawe ugiye kubona nta grade yimucika. Mwaka ushize bamuhaye brigadier general, none bamuhaye major general. Ubwo rero nukuvuga ngo zira promotion zose zabaye iz'urugamba, ni abantu bamenyeye kujya kuregana, bamenye guteranya abandi. Nta kiri, ntabwo ari ibintu biri professional, ntabwo ari ibintu biri bitumwuka. Ntabwo ari promotion za fake, utavanga ni promotion za gisirikare. radiyo ishakwe ijwi rya New RNC. hagombe kuba hari akabazo gatoya na musone, reka nongere mushake ndebe ko yaba yaje. Nyumva se? Ndakumva neza cyane Jonathan, ubu ndakumva neza cyane. Ntabwo ari ijwi rya New RNC, ni ijwi ry'ishakwe Rwanda Freedom Movement, kugira ngo gukosore. Urakoze cyane, nari ndangaye sinzi ikintu cyari kindangaje. Ijwi rya Rwanda Freedom Movement barurangajwe no kungarura muri studio, nta kibazo. Uryo komeza rero Jonathan, ngira ngo twari tugeze ahantu wumvise aho Major Theogene Rutayomba nyine nawe ruharwa avuga ati mu by'ukuri ati ibibazo twagize ni ukutabasha gutuka Kayumba, ni ukutabasha guhakwa, ariko ibyo bibazo by'ubwicanyi si ibibazo na gato. Ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze Joseph. Ibyo anavuga ibyo gutuka ni ibintu ni systeme ya DMI. Iyo wanzwe baguteza abagutuka, baguteza abagukoba, iyo niyo systeme ya DMI. Mu by'ukuri ni uko nguko DMI yubatse, niko ikora, ishingiye ku bwicanyi. Ibi byo bavuga ko ba Mubaraka Muganga ari imfura cyane, atari abicanyi, nta n'umwe bemera ko ari n'umwicanyi. Baravuga ko aba bahawe amapeti kandi batazi gusoma no kwandika. Nta nubwo banavuga mu by'ukuri ubwicanyi bwa kiriya gisirikare, kubera ko babigizemo uruhare. Ni nayo mpamvu mbigarukeho, utazigera na rimwe wumva banenga bavuga systeme ya DMI ngo nk'abasirikare koko, cyane cyane nka Rutayomba wari ugeze no ku ipeti rya majoro, wabanye na Kayumba muri DMI ubuzima bwe bwose bw'igisirikare, adashobora kuba yaza kuri radiyo itahuka nk'uko aza ngo asobanure systeme ya DMI uko yari yubatse, uko yoparetinga. Ku mugani kuki Kayumba ataza gusobanura, aho ugize neza cyane, kuki Kayumba ataza gusobanura ahubwo icyo gisirikare yubatse cyabicanyi bakacyubakira kwica, kuki atari uza gusobanura ahubwo akohereza icyo bita second couteau, ni ukuvuga aba escort mu by'ukuri bakaza bakaba ari wowe gisirikare
DMI urebye nk'uko nagiye mbisubiramo niho ipfundo riri ry'ubwicanyi bwose na jenoside yakozwe mu gihugu muri jenoside yakorewe abahutu mu bwicanyi bwagiye buba ndetse n'abasirikare bapiye bagiye badashaka gukurikiza iyo myitwarire uburyo bagiye bishwe na DMI. Ihanurwa ry'indege, hari abantu bajya bashaka kuzanamo confusion mu ihanurwa ry'indege. Abari kuri top y'iryo hanurwa ry'indege ni DMI. Natanze urugero nkunda gusubiramo cyane, ntanga n'ikibazo ngo hazagira unsubiza. Amerika ijya kwica Bin Laden, ni Obama wagiye kuneka cyangwa ni CIA yamenye uburyo uwo muntu abaho kugeza igihe bamugereraho bakamurasa? Nababaza nti rero ese DMI ko yari ishinzwe iperereza n'ibintu byose bijyanye n'iby'igisirikare, ni gute baba batazi ihanurwa ry'indege ya Habyarimana? ngira ngo ubushize wumvise ko mu buhamya bwa Kayumba yavuze ngo Kagame yamubwiye ngo indege yarashwe. Ibyo ni ibintu by'agahomamunwa. Reka kunatinda kuri icyo kuko kizagira igihe cyacyo kigaragare, ariko icyo dushaka kugarukaho ni uburyo Kagame atanga amapeti, impamvu ayatanga ayaha abandi uyo ukurikije uburyo iki gisirikare cyubatse. N'ubundi ariko Jonathan hari akantu wari uvuze kanyibutse inyandiko, nanone inyandiko ya Ruyenzi wari uvuze ati Kayumba agira gutya ati yewe ati nanjye narabyumvise. Ruyenzi wari uhibereye avuga bari bahari bose barimo ba Kayumba. Sinzi niba ubifite hafi, niba utabifite hafi reka mbishake rwose nzi mbiguhe. Arabyivugira neza cyane Ruyenzi, reka ndebe ahantu wenda mbere yuko uhagera. Yego wenda mbere yuko uhagera ndagira ngo mbwire abadukurikiye bumva iki kiganiro bumve ko iyo dusobanura amateka y'iki gisirikare cya RPF DMI, uburyo cyari cyubatse, hari abakunze kumva tugarura Kayumba bakatera induru ngo ntitukamuvuge ngo ari muri opposition, ariko ntitumuvuga kubera ko ari muri opposition, tumuvuga kubera ko yari uwa kabiri kuri Kagame, kandi udashobora kuvuga iyo systeme ya DMI uko yari yubatse utamuvuze, kuko niwe wari umukuru wayo, ni nawe wari umukuru wabo bicanyi bose. Ni byiza ko abantu basobanukirwa igihe babyumva, igihe cyose tuzajya tuvuga ibijyanye n'igisirikare FPR DMI agomba kugarukamo, kuko nibwo buryo bw'ukuri kugira ngo abantu basobanukirwe neza n'ibyo barwana nabyo, ndetse n'uburyo bashobora gutsinda iyo systeme. Wakomeza Joseph. Aha ngeze kuri Ruyenzi kuri yatemunyaje ye, aha agira ati ndavuga bimwe mu byaha bikomeye Kagame yakoze cyangwa yakoresheje igisirikare yayoboye kugeza ubu. Ati yatanze amategeko yo kurasa indege yarimo ba Perezida Habyarimana, Juvenal w'u Rwanda na Ntaryamira wa Burundi. Narumiwe numvise yiha kubihakana. Numvise amakinamico kuri Radio Rwanda no muri za radio mpuzamahanga. Numvise abantu b'abasiviliyani nka Minister Charles Murigande asobanura iby'abasirikare babaye Kigali n'abatarabayeyo, avuga ngo RPA ntiyarashe indege ya Habyarimana. Ati reka nanjye mbivuge, uwo ni Ruyenzi, reka nanjye mbivuge, ngewe inama ya nyuma yo kurasa indege yabaye mpahagaze, hari kuva saa 8:30 kugeza saa 9:30. Ibyo ni inkuru nahagazeho, abayirashe ndabazi, nabanaga nabo muri high command,
ni second liyetona wa kabiri Frank Nziza, ni suriyetona Frank Nziza mu ntunge, na Caporal Eric Hakizimana. Ku gika cya 26 arakomeza Ruyenzi agira ati ibyo si amagambo, ni ibyabaye bipangwa bitegekwa mpagazaho. Iyo nama yabaye ari tariki ya 31 z'ukwa gatatu umwaka w'1994. Inama yari iyobowe na General Major Paul Kagame ubwe. Abandi ba ofisiye bari bayirimo ni Colonel Kayumba Nyamwasa, Colonel Theoneste Rizinde, Lieutenant Colonel James Kabarebe, Major Jacob Tumwine na Captain Charles Karamba. Niyumviye ubwanjye Paul Kagame abaza Colonel Rizinde raporo yaho ibyo yashinzwe bigeze. Niboneye kandi ubwanjye Colonel Rizinde ahereza Paul Kagame ikarita y'ahantu hatoranijwe mu kurasa indege ya Habyarimana. None se Jonathan, ahangaha urumva Kayumba yari muri iyo nama? Yari muri iyo nama nyine bari bapanga, ariko ati narabyumvise. Ijambo ni rya Jonathan. Urakoze cyane kuko Rizinde ya bamudiporoyinze kugira ngo atange icyo gishushanyo, kuko niwe wari uzi biriya bice by'u Rwanda. Ikindi cya kabiri, yabaga muri DMI, operation zose zakorwaga cyangwa raporo zose zatangwaga zabaga zinyuze muri DMI. Ibyo rero ntabwo ari igitangaza, nta nubwo ari ibintu dukwiye no gutindaho cyane, kuko ni ibintu byigaragaza babigira bate amaherezo bizabahama, kuko ntabwo ushobora kumena amaraso ngo abure kugusama. Reka dukomeze wenda kuri iki gice kijyanye n'itanga ry'amapeti n'uburyo iki gisirikare cyangwa se ibi bisirikare byagiye byubakwa. Tuze kugera ku musozo ikiganiro cyacu tukinyujijemo uko twagiteguye, cyane ko utu dutsiko tw'igisirikare tugenda dufite isano, kandi twose tugatangirira mu kumena amaraso tukarangiriza mu kumena amaraso mu byaha bya jenoside n'ibyaha byibasira inyokomuntu. Wakomeza Joseph. Jonathan, ntabwo ndashyirwa ku bwiza bwa Mubarak Muganga, reka tubuganireho gatoya. Reka nsubizemo gatoya ya masegonde makeya ho rwose. Escort Major Eugene Rutayomba agira ati rwose ati Alex Kagame na Mubarak Muganga ni abantu beza cyane bitonda. Reka nongere ngasubizeho none turebe ukuntu na Kagame Alex ni abantu beza bagira discipline cyane, bitonda, batakora amakosa. Mu by'ukuri nta makosa bakora bari abagabo. aho urabyumva Jonathan? Ibyo ni ishyano amakosa bakora. Reka turebe gatoya n'abajenosideri bakabuhariwe rwose. Duhere kuri uwo Mubaraka, tuvuge ni urugero gusa rwo gutanga. Reka ndebe ahantu, reka ndebe Mubaraka inshuro 8 muri iki gitabo, nyinshi cyane rwose. Ahantu hari nka Mubaraka, reka ndebe neza Muganga Mubaraka nko ku ipaji y'146. Reka ndebe icyo yakoze uretse gatoya ipaji 146. Ahangaha turi muri 91 bishe muri centre de santé y'ahantu hitwa Nyarurema muri commune ya Muvumba. Bishe abarwayi, bica n'abaforomo, biba n'imiti. Aho ngaho urumva wa muntu witonda, wa muntu mwiza. Jonathan, urankurikira? Komeza kunkurikira. Ndakumva rwose. Yego, ku ipaji 157. Aha naho turi muri za 92.
aha naho bishe abantu benshi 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 cyane mu karere ka za Muvumba na za Kabuga na Runyinya na Mutojo, aha bahisha abantu batagira ingano, n'ahandi Jonathan umusanga ahantu hose yica. Nakuye ahantu 18 ntabwo byose twabirondora, inshuro 8 aho ni mu gice cya Byumba Mutojo na ubwo afite ebyiri kandi zikaze cyane za masakre zo kwica abantu rwose cyane ku bwinshi. Ni ukuvuga kwica kwa mase jenoside n'abajenosideri, ariko ati n'umuntu witonda cyane. nkaba rero none nakongera nkakubaza niba aba bantu babona abajenosideri nk'aba ngaba ari abantu bitonda, igisirikare bakora baramutse bageze ku butegetsi cyangwa igisirikare kimeze gute Jonathan? No, ntabwo dushobora gupromotinga abandi bicanyi b'udutsiko tw'abatutsi cyangwa abahutu ngo baba ari bo basimbura abandi bicanyi. No, abajenosideri bagomba gushyikirizwa inkiko byanze bikunze igihe icyo ari cyo cyose kizagera bafatwe bashyikirizwe ubutabera. Ntabwo ari bo bashobora gusimbura nk'uko bo babitekereza ko bakuyeho Kagame bakubaka bakomeza muri iyo sisiteme yabo. Ntabwo ibyo ngibyo bizigera bikunda. Aha rero ndagukurikira neza cyane, uranyumva? Ndakumva. Nagira ngo mbabarira ndacyafite ka gripe katarakira neza, ntabwo karakira neza, ndiyo ndoroherwa. Nagira ngo tugende tugana ku musozo w'ikiganiro. Twatangiye nyine tureba ukuntu Kagame yahaye abasigaye, ariko ni nabo benshi mu by'ukuri, kuko abagiye iruhande rw'inzira nyine b'ikamyo yagiye munsi y'umuhanda si benshi ugeranije nyine n'abaganje mu gisirikare n'igipolisi babicanyi kabuhariwe. Twe turabibona, twe turanabitunga n'agatoki cyane cyane ko tuvuga ko habayeho jenoside yakorewe n'abahutu. Aba barayikoze n'abajenosideri bakoze jenoside abahutu, ariko ntibanaretse mu by'ukuri n'abandi batutsi bamwe na bamwe ndetse bakomoka n'aho za Uganda, za Burundi. Ibyo bagiye babakoreye wagiye bivuga Jonathan, wagiye bivuga aho nyine muri abantu babaye inkirira hato. Njya mbona nigeze kubona abo bose bashaka kugerageza kuguhata ibicumuro utakoze. Mugenzi wawe Sankara mwatabaranye aza kukwibutsa byinshi, hari n'aho yavuze ngo mwarasakizaga bakambara amapete. Turi rero muri shapete y'amapete, ahubwo abo bose bariho bavuga banageze no kuri ayo mapete yose bagize, ariko mwebwe ntimwanayabonaga. Ati twararwanaga, mwarasakizaga bakambara amapete. Ako kantu Jonathan nagira ngo ugire uko icyo ukavugaho. Mu by'ukuri Joseph, ibyo uvuga ni ukuri. Abasirikare benshi bagiye barwana kugira ngo ibintu bihinduke. Ntabwo mu by'ukuri aribo bagiye bambara amapeti, ahubwo bagororewe kwicwa abandi bahunga igihugu. Abicanyi mu by'ukuri bari bayoboye izo nzira z'ubwicanyi basahuriraga muri ayo maraso, nibo bagiye bambara amapeti nyine. Ni nayo mpamvu usanga biyemera bavuga ngo ni ba generali, ni ba koroneri, ni ba majoro n'abandi. Usanga mu by'ukuri atari ukuvuga ngo ni amapeti y'ubutwari, ahubwo ari amapeti y'ubujenosideri, y'ubuhanga mu kwica, mu gusahura no guhungabanya umutekano w'ibihugu duturanye. Nibyo koko, burya iteka ukuri kuraryana iyo ukuvuze abatakwishimira barakwanjama nyine bakavuga ibyo bashatse. Aha rero navuga nyine nka Thomas Sankara Habyarimana, ni
ni umuhungu w'umuhanga mu gisirikare warwanye mu bihe bikomeye, agororerwa kubohwa no gufungwa kugeza aho bashatse kumwica. Ukuboko kw'Imana kuramuragira kumutorokesha mabusu atashoboraga no kuvamo, ariko inzira z'Imana ni nyinshi, arabahunga n'uyu munsi wa none. Ibi mvuga we ntatinya kubivuga kuko arabizi cyane, ni nayo mpamvu wabonye ananyibutsa bimwe mu byo nari nibagiwe, ananyibutsa n'amazina yewe batwitaga ngo bagaragaze ko dukomoka mu bihugu bivuga igifaransa, aho batwitaga amazina nka ba Jean Claude, ba Jean de Dieu n'andi mazina ajyanye n'igifaransa. Babivuga ukamenya nyine ubwo icyo barimo batubwira, ukavuga uti ubu ngubu wenda ejo n'igihe bari bwice. Ibyo rero Sankara we ntatinya kubivuga, yananyibukije nyine no mu miyenzi ziriya screening kwa Roza Kabuye, nk'uko nari nazivuze harimo ibyo nagiye nibagirwa, ariko bimwe arabyibuka kandi akabivuga. Aha rero ntabwo nabyo nabitindaho kuko abenshi bazi neza uko iki gisirikare cyubatse, cyangwa se uko cyari cyubatse kuva 1990 kugeza uyu munsi wa none. Ko ni igisirikare Kagame yahisemo abamufasha kucyubaka mu bwicanyi bukomeye cyane, nawe agategekera muri ayo maraso, abandi akabahemba kubambika amapeti ya generali, ba koroneri, amariyetona koroneri, ba majoro, akabazamura mu buryo bw'urwego ruhanitse, cyane cyane ko aba n'abateguza kujya kongera gukora amarorerwa no muri ibi bihugu duturanye. Ari nabyo twatangiriyeho tuvuga n'izi promotion yatanze, ni zerekana ko mu by'ukuri hari ibindi ategura mu bihe biri imbere, n'ubwoba bukomeye cyane buri mu gisirikare imbere, kuko harimo benshi bamaze kurambirwa aya macakubiri n'ubugome buri muri iki gisirikare. Ni nayo mpamvu ubona buri gihe apromotinga abicanyi kabuhariwe basanzwe bamenyerewe muri ibi bikorwa by'igisirikare by'ubwicanyi. Ariko Jonathan, ndumva wigeze kubikomozaho, ni n'igisirikare cy'ubwoko bumwe, uretse ko ari n'agatsiko kuzuyemo abicanyi bakomoka za Uganda aho ngaho, na bamwe muri za Burundi nabo bijya byose barahari. Ni n'igisirikare cy'ubwoko bumwe gusa bw'abatutsi, bw'agatsiko k'abatutsi. Jonathan, numvise muri discussion muri izo mpaka ba escort abahoze ari ba escort bakayumba, no kuvuga Theogene Rutayomba na Jean Paul Turayishime, bari bavuga nabo icyo kibazo nabo barakivuze bati ni ubwoko bumwe, atariko hari uwabandikira avuga ngo hoya, ngo harimo umuhutu, ngo ariko ngo aravanze. Ntumbaze umuhutu uvanze uwo ari we, ngo witwa Albert Murasira, wabaye nawe general major, ngo witwa Albert Murasira, ngo ni umuhutu, ngo ariko ngo nawe uvanze uko bari inkuru. Ibyo rero urumva igisirikare cy'ubwoko bumwe wavuze ko abahutu bagiye batsembaga yego na ba Jean Claude b'abatutsi, ariko abahutu bo nta n'umwe basigazaga n'uwo kubara inkuru. Nigeze kurunguruka aho bavuga Kazura ntaho bamuvuga mu bwicanyi, aho sinshatse kuvuga wenda ko atabukoze, aho wenda icyo gitabo kitabashije kumenya. Ariko rero icyo nabonye ni uko yasimbuye mu basemuzi basemurira Kagame, yari mu mayisikoti ya Kagame. Yego, kandi amayisikoti yaricaga naho ngaho Kibuye, aho ngaho ntuza baricaga amayisikoti aho ngaho muri yagiye yohereza za escort nk'abiya bya Kibeho. uranyibukije urakoze. Noneho Kazura aho ngaho ngo yaranasemuraga, yasimbuye witwa François Rwagasana, nari nzanagarukaho cyane. Bamwishe kuwe ko ari umuhutu, nawe bamwishe, yishwe na DMI kandi ngo ari inshuti ya Kayumba. Nikigera nawe tuzamugarukaho, tuzabivuga. Nakoze itohoza rwose, ibyo nzabivuga uko bamwishe bamuhoye ubuhutu. Yari Rwagasana François, mwene Rwagasana Michel uriya bagize imena mu Rwanda bakamutsembera abana,
bamwe bakatsembwa nyine. ntabwo ari we wenyine wazize ibyo ngibyo Joseph uko ari umuhutu. Abazize ubuhutu ni benshi, hari n'abatutsi bazize ko banashatse abahutukazi, ibyo nabyo ntiturabigarukaho. Yego, nabyo tuzagenda tubigaruka nabyo mu kibazo gikomeye cyane. Agatsiko k'aba batutsi bavuye Uganda ari agatsiko gafite ubukana n'ubumara buteye ubwoba mu rwango udashobora kubonera ibisobanuro mu by'ukuri. Ibaze no kujya mu bashakanye kujya kwica ngo umuntu yarongoye umuhutukazi. Mu cyumweru gishize twaganiriye ku gisirikare kindi cy'agatsiko cy'udutsiko nako igisirikare cy'i Burundi cy'agatsiko k'abatutsi b'abahima bakomoka za Bururi bari barangajwe imbere na Micombero, aho bari bahuye na Habyarimana nawe umaze gukora kudeta. Iyo kudeta ayirangaje imbere birumvikana, ayoboye agatsiko k'abahutu b'abakiga bakomoka muri Ruhengeri na Gisenyi. Ibyo rero bari bahuye bose, kandi Micombero hari hashize umwaka umwe gusa n'amezi 3 amaze kurimbura elite y'abahutu, mu gihe Habyarimana nawe yari amaze kwica igice cya mbere cy'abantu yari yakuyeho bakomoka muri za Nduga. Icyo ibisirikare rero nk'ibyo ngibyo nyine by'udutsiko dushingiye ku bwoko cyangwa ku karere, nibyo byagiye biyogoza ibihugu byacu, ari Burundi duhuje byinshi harimo ibyo bintu by'amoko, ariko nibyo turere bikaziramo, ari n'u Rwanda nyine birumvikana naho harimo ibyo bibazo by'abatutsi ndetse n'abahutu hagati yabo, ibyo by'abakiga n'abanyenduga. Jonathan, wari uriho uvuga agatsiko k'Abaganda kangaka, bigaragara tujye tuvuga ibintu uko biruvuze ko nyir'urugo yapfuye si wumwishe. Udutsiko hari agatsiko kandi kari karabanjije k'agatsiko k'igisirikare nyine gitegekwa n'abakiga nabo muri za Gisenyi na Ruhengeri. Hari agatsiko k'i Burundi nako kabuyogoje, cyakora ko karatsinzwe ubu ngubu. Twizere yuko nako dushyireho imbaraga ku buryo tutazava mu gatsiko kagizwe n'abahutu bo mu majyaruguru bayogoje nyine igisirikare, noneho ngo ubu tukaba turi mu gatsiko k'abatutsi bagwiriyemo cyane cyane abakomoka Uganda. N'ikiro cyakorwa udatinze. Yego, aka gatsiko k'abatutsi mu by'ukuri urebye hafi ya bose abenshi bari no muri DMI, cyangwa se bahoze muri DMI muri kiriya gihe cya 1994, ari nabwo uri bugaruke kuri Kapiteni Karamba, Charles Karamba. Yego, cyangwa se Kapiteni Jimmy Mwesige na Suriyetona Kapaya Rutagengwa, cyangwa se na Nzabamwituye yari kapiteni. Ngira ngo intambara irangiye 94 yaje kuba auditeur wa auditora militaire. Aba bose bari muri DMI, kandi uraza kubona aya mazina yagarutsemo ahangaha mu bagizwe aba Major General cyangwa se ba Brigadier General, harimo n'aba ba Mutiganda. Aba bose ni udutsiko tw'abatutsi bavuye Uganda, turi kuri top y'abicanyi bagenda bategura ibi bikorwa byo gukora jenoside ku bahutu aho bari hirya no hino, cyangwa se no kwica bamwe mu batutsi bumva ko bababangamiye cyangwa se badakurikira, batagendera mu nyungu zabo. Ari byo mumaze igihe mubona muri iyi myaka ishize bibasiye cyane abacikacumu, abo batisha bakabamarira mu buroko. Aha rero wari ugeze ku gisirikare cy'ubwoko bumwe bw'abajenosideri. Birasa rero n'iki gisirikare cya Micombero muri kiriya gihe 72 aho yatsembye abahutu mu Burundi, akaza no gufasha Habyarimana gukora kudeta. Habyarimana nawe akajya kumushimira mu gihe bose bari bamaze gukora ibyo byaha bya jenoside byo kwica abantu. Ukomeza Joseph. Isaha irageze ahubwo soza Jonathan, soza rwose.
wenda reka dusoze kuko iki kiganiro kirakomeye kandi tuzakigarukaho mu kindi gice. Gusa icyo nshaka gusorezaho ndagira ngo nerekane ko solution y'igihugu atari promotion y'abicanyi cyangwa se y'abandi bicanyi, baba abatutsi cyangwa abahutu bibwira ko bashobora kuzayobora igihugu. Solution ni uko igihugu kizagira igisirikare kiri under political control kandi kiri professional, kugira ngo hajyeho inzego mu by'ukuri buri munyarwanda wese yumva azibonamo kandi yumva zifitemo umutekano, kandi izo nzego zikarengera u Rwanda n'akarere dutuyemo ndetse n'isi yose mu mahoro, cyane cyane ko hakwiye kuzajyaho inzego z'ubutabera zizafata abo bicanyi bose bagashyikirizwa ubutabera, hanyuma abanyarwanda bakubaka igihugu kizira kumena amaraso. Nkaba nsoje nifuriza abanyarwanda bose umwaka mushya muhire n'amahoro n'imigisha bituruka ku Mana. Murakoze. nanjye ndagushimiye Jonathan, mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe muri kino kiganiro hamwe na Jonathan Musonera, aho twari turiho twamagana ugukomeza igisirikare cy'ubwoko bumwe, igisirikare cy'abajenosideri. Nta kintu cyiza icyo gisirikare gishobora gukoraho. U Rwanda rw'ejo n'u Rwanda ruzaba rufite igisirikare kibereyeho ubusugire bw'igihugu n'ubusugire bw'abanyagihugu.